Mwiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu no mwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Polisi y'u Rwanda yungutse abapolisi bashya 501 bahawe ipeti rya Assistant Inspector of Police nyuma yo gusoza amahugurwa y'abofisiye bato mu ishuri rya polisi igishari mu karere ka Rwamagana. Aho umurenge wa Kigali akagari ka Muganza umubyeyi yakubise umwana yibyariye amushyira mu mufuka. Turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda. Aho minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu mu Burundi yasabye abategetsi mu nzego za komine ko batakongera kwandika abana mu gihe bigaragaye ko base babo batazwe. Eka tuwe kaze makuri yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parniyunguru ndetse na Ferdinand uri kumfasha ku buhanga abw'ibyuma. Bibutsa ko aya makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube aho tuba turi live. Nanone kandi ushobora gutsinda mu tuziro two kwanza akanyenyeri 240 urwego cyangwa se ugasura urubuga inzozi.rwa hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuhere kuri inkuru aho Polisi y'u Rwanda yungutse abofisiye bashya 501 bahawe ipeti rya Assistant Inspector of Police nyuma yo gusoza amahugurwa y'abofisiye bato mu ishuri rya polisi igishari mu karere ka Rwamagana. Mu muhango witabiriwe n'abayobozi batandukanye barimo Minisitiri w'Umutekano Alfred Gasana, Umuyobozi Mukuru wa Polisi y'u Rwanda IGP Felix Namuhoranye, abayobozi mu nzego zitandukanye z'umutekano n'iz'igihugu ndetse n'ababyeyi bari baje gushyigikira abana babo. Polisi bagize icyiciro cya 12 nyuma y'imyaka 23 u Rwanda rwungutse polisi nka rumwe mu nzego z'umutekano rushinzwe kurinda umutekano w'abaturarwanda n'ibyabo. Aho aba ofisiye bato 501 basoje amasomo yo gucunga umutekano barimo abakobwa 96 nubwo basoje amasomo rero bazakomereza muri polisi y'u Rwanda. Abazakomerezayo ni 378 abandi 41 nabo mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu, 43 mu rwego rushinzwe iperereza ndetse na 39 mu rwego rw'igihugu rushinzwe igorora. Abapolisi 169 basanzwe mu kazi mu gihe abagera kuri 42 bafite impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza bakuye mu ishuri rikuru rya polisi NPC riherereye mu karere ka Musanze. Abofisiye bato 50 bari abofisiye abasivile ariko bose bafite impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mashami atandukanye. Minisitiri Gasana yashimye buri wese wagize uruhare kugira ngo aba bambitswe amapeti bahabwe inyigisho n'ubumenyi bikenewe babinjiza rero muri polisi y'u Rwanda. Ashimira n'ababyeyi batahwe mu gushishikariza abana babo kwinjira muri uyu mwuga. Kama kure shuta kumereza mu karere ka Nyaruguru aho abizi ibijyanye n'ubuhinzi bw'icyayi bahawe impamyabushobozi bahamya ko rero ibi bizatuma barushaho kuzamura umusaruro w'icyayi. Jeremy Iradukunda. Abahinzi bagera kuri 600 mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo nibo bahawe impamyabushobozi z'uko bazi kwita ku cyayi. Ni nyuma y'umwaka bafata aya mahugurwa bahabwaga n'umushinga witwa Sikone bita ku bahinzi bahinga icyayi. Bamwe mu baturage bafashe izimpamyabushobozi bavuga ko bigiye kubafasha mu gukomeza kwita ku cyayi cyabo ndetse n'umusaruro ugiye kuzamuka. Banagaruka kuri iyi seritifika bahawe muri ubu buryo. Bwa mbere hari mu ishyamba, ni ishyamba narimba, ubu harimo icyayi ariko birashimishije. Ubu ndahembwa mu kwezi nk'ufite diplome, nubwo ko nungutse cyane. Ni icyitegererezo kandi ni ishimwe. Ushobora kukereka mugenzi wanjye utarasobanukiwe ibyo guhinga icyayi akabibona, nawe bikamutera akanyabugabo ko kuba yahinga. Ni ishema kuri njye kuko no kugira ngo nyibone narayikoreye. Twakurikiranye nabyita nk'amahugurwa ku bijyanye n'ubuhinzi bw'icyayi kuva kikiri urugemwe, kuva gihingwa yatirisifika. Rero buriya nange yongenda nkayereka, ubundi iyo twagendaga aravanga ari konko ahinzi b'icyayi tugiye nyine gukurikiranira amasomo yo kwita ku cyayi. Ariko ubu ningenda nkayerekana aravuga bati koko wawundi aho yajyaga bifite agaciro
bifite aho biva naho bijya. Sesifikana hawe y'umuhinzi wize ishuri ryitwa FFS. FFS ni ishuri rwiga uburyo bwo gutunganya icyayi kuva ukikibona ari ingemwe ukagitera ukagera ubwo gikata kuri 25 ukagera ubwo gitereka meza kuri 45 kugeza ugisaruye ukurikirana icyayi. Ibyo maze kwiga cyahindutse mu rugo ni ubuzima. Uko maze kubona icyayi nk'ubwo nk'izo hegitari nari mfite zari amashinge. Amashinge ntacyo yari amariye n'ishyamba ryarimo ntacyo ryari rimaze. Ariko ubu sarura icyayi byibura iyo cyabaye gikeya mbona tone 500. Mbona ibiro 500 ku kwezi. Ibiro 500 ku kwezi ukurikiranyije niko kiro cy'icyayi gihagaze byibura ntabwo mbura. Iyo nafashe make ya byibura ku kwezi yenda fata nk'ibihumbi 80%. Ku ruhande rwa Hategeka Imana Vensa uhagarariye uyu mushinga wa Skoni mu karere ka Nyaruguru agaruka kuri byinshi kuri iki gikorwa bakoze. Skoni rero icyo twifuza nuko duhinga icyayi ariko nabo dukorana nabo bakabikora kinyamwuga. Aho niho hatekerejwe ishuri ry'abahinzi mu murima FFS cyangwa Farmers Field School, aho duhugura abahinzi ku bijyanye n'imirimo yose ikwiye icyayi duhereye ubuhumbikiro bw'icyayi cyangwa ubupinire. Tubigisha ko bakora ingemwe nziza, ko bategura neza intabire yo guhingamo icyayi, uko babagara icyayi, uko bagisoroma, uko bagitera ifumbire ndetse n'ibindi byose bijyanye n'ubuhinzi bw'icyayi bwa kinyamwuga. Ariko ntabwo tugarukira aho gusa. Muri aya masomo biga mu gihe cy'umwaka cyangwa amezi 12 biga kabiri mu kwezi, kuvuga ngo biga amasomo 28, muri ayo 75% aba arajyanye n'ubuhinzi bw'icyayi, 25% akaba ari ayo mu buzima busanzwe. Uyu mushinga wa Sikone uvuga ko ngo ufite intego yo guhinga hektari zigera ku 640 kugeza ubu bakaba bamaze guhinga hektari zigera ku 1,700. Intego yawo ni uko byibura buri mwaka bazajya bahinga byibura hektari hagati ya 500 na 600 ku bahinzi bagera ku 1,000, ku buryo uyu mushinga uzajya kurangira byibura bamaze gukorera abahinzi bagera ku 12,000. Ngendije Khami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Nyaruguru ho mu ntara y'Amajyepfo. Kuri yacu reka tuyakomereze hanze y'u Rwanda, aho tugiye kuyahera ku gihugu cy'u Burundi, aho Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu mu Burundi yasabye abategetsi mu nzego za komine ko batakongera kwandika abana mu gihe bigaragaye ko base batazwi. N'amabwiriza rero yatanzwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu iterambere rusange n'umutekano Martin Niteretse mu ngendo yakoreye hirya no hino mu gihugu, nk'uko byagarutsweho n'umuvugizi wa polisi y'u Burundi Pierre Nkurikiye mu kiganiro cy'abavugizi b'ibigo bya leta cyabaye kuri wa kane ushize. Pierre Nkurikiye yasubije ikibazo cy'umunyamakuru wabazaga niba hari itegeko rihari rigena ibyo kutandika abana badafite base. Nkurikiye yavuze ko nta tegeko rirajyaho, ariko icyo minisitiri yashakaga kwerekana n'uko hari ingaruka mbi zibaho iyo handitswe ko umwana afite se utazwi. Yavuze ko rero iyo umwana avutse hajya kwandikishwa na se cyangwa se nyina, abandi babibone cyangwa se amazina ye igihe yavukiye ndetse n'ababyeyi. Yakomeje avuga ko rero gukora ibi bigambiriye gushishikariza abagabo kwemera abo babyaye, naho abagore nibagira ibanga abo babyaranye nabo, kugira ngo abana bazabone uburenganzira bwo kurerwa n'ababyeyi bombi. Komereje amakuru yacu muri Afrika y'Epfo, urukiko rukuru rwa Afrika y'Epfo rwanze guhindura icyemezo cy'urukiko cyagishinzwe gisanzwe cyemeza ko Jacob Zuma wahoze ari perezida agomba gusubira muri gereza nyuma yo kurekurwa by'agateganyo hakiri kare kubera impamvu z'uburwayi. Icyemezo cy'urukiko rushinzwe kurinda iremezo ry'itegeko nshinga
gishobora gusubiza Zuma muri gereza nyuma y'imyaka ibiri atawe muri yombi bwa mbere bigateza imyigaragambyo ikomeye yaguye mu byibuze abantu basaga 337 ishami rishinzwe imfungwa n'abagororwa ryatangaje ko riri gusuzuma icyo cyemezo no kugisha inama mu by'amategeko mbere yo gutanga ibisobanuro aho umuvugizi wa Zuma we yanze kugira icyo atangaza. Zuma w'imyaka 41 yakatiwe muri 2021 igifungo cy'amezi 15 kubera ko yanze icyemezo cy'urukiko cyo gutanga ibimenyetso mu iperereza ryakozwe kuri ruswa mu rwego rwo hejuru mu myaka 9 yamaze ku butegetsi. Mwaka ushize rero urukiko rw'ikirenga rw'ubujurire rwasanze icyemezo cyo kurekura Zuma by'agateganyo hakiri kare kitemewe kandi ko agomba gusubira muri gereza kugira ngo anarangize igihano cye kubera gusuzugura urukiko. Nko menyere makuru yacu tubagezaho ibyaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi akaba tariki ya 14 Nyakanga akaba ari umunsi w'195 akahubura iminsi higera ku 170 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka umwaka wa 1223 Louis wa munani yabaye umwami w'u Faransa nyuma y'urupfu rwa se Philippe wa kabiri w'Umufaransa. Mwaka w'igihumbi kimwe 1957 Louis Ateya yabaye umunyamategeko mu itegeko nshinga amategeko ya Misiri, umugore wa mbere ubaye intumwa ya rubanda mu bihugu by'Abarabu byose. Kuri uyu munsi kandi hari na bamwe babonye izuba aho mwaka w'igihumbi kimwe 1948 Godwin umwami w'Abazuru nibwo yabonye izuba, naho mwaka w'igihumbi kimwe 1971 Madhu ukomoka mu Buhinde uzwi nk'umwe mu berekana imideli igezweho akaba yarabaye Nyampinga uhiga abandi mu rwego rw'isi wungirije mwaka w'igihumbi kimwe 1992 nawe nibwo yabonye izuba. Tunaboneraho kwifuriza abavutse uyu munsi isabukuru nziza. Kuri uyu munsi kandi hari na bamwe bahasize ubuzima mu mwaka w'igihumbi kimwe 1918 Kente umunyamerika watwaraga indege n'umuhungu wa perezida Theodore bahasize ubuzima, naho Madalina Manoli umuhanzi wo mu njyana ya pop ukomoka muri Romania nawe nibwo yitabye Imana. Bakomeze kuruhukira mu mahoro. Kurasho takomerezi murenge wa Kigali akagari ka Muganza aho umubyeyi akubise umwana we ngo aza kumushyira no mu mufuka. Remy Ngabonziza. Ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali mu kagari ka Kigali mu mudugudu wa Muganza, nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace kuri uyu wa gatanu baje gutungurwa no gusanga umwana uri mu kigero cy'imyaka 12 y'amavuko yakubiswe na nyina umubyara akamushyira mu mufuka nk'uko babisobanura. Uyu mwana hari umuturanye amutuzaniye mu gitondo atumenyesha yuko ngo amusanze mu rugo iwe ari mu mufuka. Ubwo rero tumubajije tunamurebye uko ameze, noneho umwana turamubaza aratubwira ngo ni nyina waraye amukubise. Noneho uwo wari umuzanye arangije aravuga ati ngenda byutse ngiye gufata umufuka ngo nahiri njye kwahirira inka, ati nsanga uno mwana awurimo, ati ndangije mbonye uko bimeze, ati ubwo nibwo mpise muzana namwe mungire inama. Bakomeza bagaragaza yuko ikijyanye no guhana abana by'indengakamere muri aka gace kimaze kurushaho gufata indi ntera uko bwije n'uko bukeye, nk'uko twaje no kubihamirizwa n'umwe mu bana wahondaguye na nyina umubyara akamumena ijisho. Riri nko kuri 85% kubera ko ababyeyi inshingano zabo barazitaye. Inshingano z'ababyeyi bazihaye abana babo. Nk'uyu mubyeyi agenda 10:00 za mu gitondo bakagaruka 5:00 z'ijoro. Uyu mwana yabatorotse kenshi. Hari igihe bamugaruriye mu murenge wa mu karere ka Rulindo barashakishije, hari igihe n'umurenge wa Kimisagara wamufashe nabwo baramurangisha, na bene nyina yabahetse yabatwaye bavuga ngo bagiye kwa nyirakuru za Rulindo, baragiye babayo barongera barabagarura. Ikigaragara ababyeyi inshingano barazitaye, abana nibo basigara ku ngo, n'abana nibo bavoma amazi, nibo ubwo no gukubitwa
bigaragara ko hari ibyo yasanze bidatunganye mu rugo cyangwa umwana atarari mu rugo yahagera akamugira kuriye. Ntago biga uyu yarigaga ishuri yarariretse hambere. Hari n'ababiri bari bari mu irerero iwanjye. Abo bana ntago bongeye kugaruka. Najya kubareba nkasanga ntaba hari n'ababyeyi ntabari. Ninde kutagumuye ni? Mama. Uri wakoze iki? Uri wakoze iki? Nari gukina n'abandi bana. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 8. Nta papa ngira. Abaturanyi ntabwo bigeze batabara si icyo gihe ari kugukubita. Oya bari baryamye. None se uhereye kuri uyu nguyu kwihereye amakuru, uriya makuru ye ntitwari tuyazi. Abandi bana barayatanze. None se ubwo uri kumva nyine abo bakubitira mu nzu ni benshi kubera ko n'uyu nguyu abaturanyi ntibigeze bumva arira, bumvishije ngo ikintu cyihonda ku nzu gusa. Abo ngaba rero barimo guhohotera abana bakabagira gutya. Ntabwo ni ukubegereza inzego za polisi, ububabare baba bateye umwana nabo bakagira aho bajya kububabarizwa. Ubuyobozi bwo bwakagombye kubimenya. Ni mu gihe kandi ibyo kugukubitwa by'indengakamere n'aba bana bikomeza bishimangirwa n'umuyobozi w'uyu mudugudu, akavuga ko ubuyobozi buri hejuru iyo bwakagombye kuba bwagira icyo bukora kugira ngo ababyeyi bashobore kuba bajya bahanwa. Amazina nitwa Umuzakabiri Venuste, nkabanyoboye umudugudu wa Muganza. Ubwo nahise mpagarara aho ngeze mubaza icyo umwana abaye, arambwira ati uyu mwana yagirwe gutya n'ababyeyi be bazindutse bagenda. Ati nta makuru twamenye, ati gusa tumubonye aryamye ahantu mu mufuka. Ati bituma rero noneho muzana ku muyobozi kugira ngo amenye uko amakuru ahagaze, hanyuma umuyobozi abikurikirane. Umubyeyi we bamwita ngo ni mama Mahoro, iryo ni ryo zwi na azwiho, ariko ubusanzwe kubera ko akunda kuva muri Muganza akajya mu Kirwanda, ni ukuvuga ngo tumufata nk'umuntu w'umuturage, ariko kandi ahora yimuka buri kanya. Nawe mu mibereho ye ubona atari seriye ubusanzwe. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru, uyu mwana akaba yaragikomeje gukorerwa ubuvugizi n'inzego z'ibanze kugira ngo ashobore kuba yajyanwa kwa muganga, ndetse na nyina umubyara akaba yaragikomeje gushakishwa n'inzego z'ibanze kugira ngo ashobore kuba yakurikiranwa ibyo yakoreye uyu mwana yibyariye. Remi Ngabo Nziza, BTN TV, mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali. Mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV, nshimira cyane Ferdinand uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Naho njyewe ndi Marie Parne y'inkuru, mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.